Oh yes, reka dukomereze naho twagarukiye ubushize, ari nako twari turimo turasiga ubwo umukobwa nyine cyangwa se n'umugabo manager wabo bamajije kuba bamwihakana, ati: "Uyu mukobwa nta nubwo muzi ngewe, igute urimo uramwita ngo ni umwana wanjye?" Undi nta kundi kuntu yarebye, ni uko nguko yarebye biramucanga, atangira kuba yavuga ati: "Iki ibi bintu murimo muravuga se nibyo, cyangwa ndimo ndumva ibitari byo?" Ubwo agatangira atari ko: "Madamu, munyihanganire, ni ukuri habayemo kutamenya, nakoze amakosa, habayemo amakosa." Ariko umugabo agatangira ati: "Biki? Ubundi murimo muravuga ibiki?" Dore Jiyaho Jiyaho yatangiye kuba yacomoka, ariko bakamukura: "Turimo urajya he?" Nta wundi wahise umufata, ni Sini iye Sini cyangwa se Wanga. Atangira kuba yamubwira ati: "Niko Jiyaho Jiyaho we, ubundi wahereye kera witwara nk'aho uturuka mu muryango wacu, ndakwihorera. Wahereye kera ariko ubyikora, ngewe ndakwihorera, sinigeze ndamuka nkuraburije cyangwa se ngo mbe nakuvuguruza, narakuretse. Ariko uyu munsi ndagira ngo mbe nakubwira ati ibyawe byose byagaragaye." Undi agatangira ati: "Kubera iki? Ibyo urimo uravuga ni ibiki, ngo ngewe nigize ngo umuntu utari uwo mu muryango wabo?" Ubwo n'undi nawe agatangira ati: "Iki?" Abandi nabo nyine bagatangira kuba bakibaza ati: "Iki ibi bintu murimo murabyumva we?" Tayari tayari umukobwa bamuvuyemo cyangwa se nyine baramufashe. Ubwo na manager atangira kuba yavuga ati: "Wowe uribuka ibintu wankoreye wowe? Yewe Jiyawe Jiyawe, uribuka ukuntu wowe wigize ngo uturuka mu muryango w'abakire, ugatuma ngutonesha nkagufata nk'umuntu udasanzwe? Kumbi nawe uri aho ngaho, uri maringaringa, iri aho ngaho gusa." Undi agatangira ati: "Ariko ibyo ngibyo urimo uravuga ni ibinyoma, urimo urambeshyira, njye nta kintu nigeze nkora. Igute niyitiriyemo wo mu muryango ukomeye se? Ibyo byabaye ryarimo amakuru? Nanjye ntabwo mbizi." Manager yatangiye kuba yavuga ati: "Wa murozi we, iva y'aha ngaho." Undi agatangira ati: "Wanditse, ariko wakigoryi we." Tayari agatangira kuba yamwegeza hirya, akamubwira ati: "Ndeka njyenyine." Ubwo papa wawe nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Birahagije, ibyo byose murimo murikora, murekere aho ngaho. Ibyo ngibyo murimo murikora ni ibiki? Murekere aho ngaho." Ubwo niko yahise atangira kuba yavuga ati: "Ye family, agaciro kacu mugomba kuba mwakaduhereza, nta mpamvu yo kuba mwakiyitirira abo mutari bo. Urimo murabyumva neza? Nta mpamvu yo kuba mwafata izina ryacu ry'umuryango mukaryangiza. Uko muri babiri mwembi mugomba kuba mwakishyurira ibyo bintu byose mwakoze. Urimo urabyumva? Cyane cyane nkawe manager, ugomba kuba wakishyurira ibintu wakoze byo kuba watesha agaciro kacu izina, ndetse n'uno mukobwa. Mwese ikintu ugomba kuba nabakora nk'uyu nguyu wiyitiriye umukobwa wanjye. Nyuma yo kwiyitirira umukobwa wanjye rero, guturuka ubu ngubu ndagira ngo mbe nabafatira ibintu ibikakaye cyangwa se bihambaye. Ndagira ngo mbe nababwira ati sinkibakeneye mu kazi kanjye, uhereye none sinkibakeneye mu kazi kanjye." Ubwo abandi batangiye kuba bavuga ati: "Chairman we, tubabarire." Ubwo yarahindukiye, atangira kuba yakitegereza chéri we, akavuga ati: "Ibyo ngibyo rero nkubwiye, aba bantu ni abagome cyane, sinkeneye kuba nakongera kuba nababona ahangaha n'inshuro. Ibagende batomanyire bahoshi, sinkibakeneye kuba nababona." N'umugore nawe akavuga ati: "Niko bimeze, niko bimeze." N'undi agatangira ati: "Rero imbifurije umunsi mubi, mugire umunsi mubi." Niko umugabo nyine yahise ababwira mu rwego rwo kuba yababwira umunsi mwiza, we yarababwiye ati: "Mbifurije umunsi mubi." Tayari ni uko nguko bahise bigendera. Ariko mbere y'uko dukomeza, reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like." Ubwo nuko nguko manager nawe yatangiye kuba yasigara avuga ati: "Byose bindangiriyeho, ibindangiriyeho, ibintu byose bindangiriyeho." Ubwo niko nyine yasigaye arimo aravuga ati bimurangiriyeho. Tayari aho hanze hari uhibereye, uwo ninde? Ni Rini. Ubwo nuko nguko n'umukobwa nawe yasohotse, Wanga cyangwa se Sini, yasohotse utyo, atangira kuba yavuga ati: "Kubera iki se uri aha ngaha?" Ubwo niko yaje arimo arabaza Rini nana ati: "Kubera icyo uri hano?" N'undi nawe agatangira ati: "Narindi hano nje kuba nagufata, narindi hano nje kuba nagufata." Umukobwa disi aba yitaweho. Umusore nuko nguko yahise afungura imodoka, amubwira ati: "Ni karibu, wakinjira, wakinjira." Umukobwa nawe ntiyaza uyaza, yahise avuga ati: "Bitwaye iki se? Ntacyo bitwaye, reka mbe nakinjira gake gake." Ubwo niko yahise yinjira mu modoka. Umusore nyine abamwitayeho, pole pole, gake gake, ibintu biba birimo biragenda biza. Ni uko nguko bitangira ukagira ngo ni malariya. Umusore nawe ni uko nguko yahise amukubita mu muduga we, umukobwa bamuje kumutwara utyo. Namwe mwige nyine tuno tuntu tw'utumanyeri ahangaha se, ugira ngo yakwanga wifitiye akamodoka kawe? Reka reka, ibyo ngibyo ntibyaba. Nawe rero niba ufite akamodoka, tangira uterete gutya, ibintu bizakunda. Dore kugenda noneho, dore undi. Jiao Jiao we yirukanwe, niko yazinze utuntu twiwe tayari. Dore nuko nguko yahise abikubita mu ikarita, atangira kuba yavuga ati: "Rebera sha, yesi niwe ndahombye akazi, none wowe wahise wunguka n'umugabo." Nicyo kintu yatangiye kuba yavuga ati: "Ngihomba akazi, wahise wunguka n'umugabo." Umukobwa nuko nguko yatangiye kuba yareba, atangira kuba yavuga ati: "Ibi byose umunsi umwe umenye ko uzabyishyurira. Ibi bintu ntabwo uzandyamana, umenye ko ugomba kuba wakishyurira bino bintu. Ngendarahiye, ibi bintu byose uzabyishyurira." Umukobwa niko kuntu yasigaye arimo aravuga ati: "Bino bintu ugomba kuba wazabyishyurira cyangwa se ubyishyurira ku kibi ni icyiza, ibi bintu byo ugomba kuba wabyishyurira." Tayari dore nuko nguko wanga cyangwa yisini yatangiye kuba yakikomereza akazi, yizira mu kazi, ariko abandi batangira kuba bavuga ati: "Niko sini we, ntabwo waba warushye se ngo mbe nakuzanira ka coffee cyangwa agakawa? Akira rwose, niba wananiwe ufate ku gakawa uba urimo uranywa, isi byo." Ubwo batangiye kuba bamwitaho, n'undi agatangira ati: "Se kubera iki? Reka reka, nta mafaranga mfite yo kuza kuba nakishyura bino bintu. Akira bifata ubijyane, nta mafaranga mfite yo kuza kuba nakishyura bino bintu." Undi agatangira ati: "Oya, wigira ikibazo, ndaza kuba nabikwishyurira, wigira ikibazo, ntugire ikibazo siniwe. Ariko ngo numvishije amakuru ngo hari umuntu ugiye kuba yaza ahangaha gusimbura manager Gawo, ngo akaza ahangaha. Ibyo bintu nawe waba wabyumvishije?" Tayari dore nyine kwa kundi amakuru iba batangira kuba bayumva, nabo bagatangira kwigira intiti. Yatangiye kuba yamubaza ati: "Ibyo bintu wowe waba wabyumvishije?" Dore na mushuti we nyine umwe bakorana nawe aba yicaye hirya, yatangiye kuba yabaza ati: "Waba wabyumvishe ngo ko hari umuntu ugiye kuba yaza ahangaha gusimbura manager Gawo wirukanwe?" Ati: "Ibyo byose nabyumvishije." Undi nawe agatangira ati: "Ibyo bintu se gute waba ubizi? Ibyo bintu ngiye naba mbizi gute ahubwo ngewe? Kandi ngiye ndi muri stage, ibyo bintu nabimenya gute? Ngewe ntabwo nabimenya, ndakibereye muri stage." Undi agatangira ati: "Kandi nakekaga ko ari wowe." Undi agatangira ati: "Gute? Gute yaba ari ngewe se? Yaba ari ngewe gute? Mu buhe buryo yaba ari ngewe gute?" Ubwo na wa mukobwa wundi nawe arimo arabyumva. Undi agatangira ati: "Se ariko nari mbizi, niko numvishije ayo makuru rwose, ntabwo yancika." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yamubwira ati: "None se Jiao Jiao niwe witwaraga nk'aho ari umukobwa nyine wa hano muri no famille, none yagiye, ni gute turi buze kuba twamenya nyine uwo mukobwa wa nyawe ari uwuho?" Ni mushuti w'uyu nguyu n'ubundi agatangira ati: "Ariko ntuze kuba wakizera abantu, kuko uwa nyawe n'ubundi yaratwihishe. Rero uza kuba yabikubwira, ntuze kuba wamwizera, ntuze kuba wamwizera." Umukobwa baramuburiye, ahita amubwira ati: "Zenge we, rero igihe nikiza kuba cyagera, wikomereza akazi kawe, turaza kuba twabimenya. Igihe nikigera turaza kuba twabimenya, genda wikomereza akazi, turaza kuba twabimenya." Dore nuko nguko yatangiye kuba yabimubwira nyine, ko akamurabura nyine ko atari uyu nguyu ugiye kuba yatsindira ku kazi ka manager. Akamubwira ati: "Naramuka hari impinduka ibaye, n'ubundi twese turabimenya nk'abakozi, nta mpamvu yo kuba watangira gukekeranya ibintu uko bitari." Ubwo nuko nguko n'undi mukobwa nawe, imushuti we nawe ari aho ngaho, akavuga ati: "Koko kuri muravuga niko. None se ubundi uwo mukobwa yaba ari uwuhe? Twaba turimo turakorerana mwaha ngaha se?" Icyo atazi dore ni uyu nguyu, barimo baribaza ati: "Uwo mukobwa wa hano muri ino famille twaba turimo turakorana aha ngaha, turi kumwe aha ngaha, ariwe twe turimo turakorana? Ibyo bintu rwose simbizi neza, ariko nanjye mfite amatsiko." Nyumvira n'undi nawe gutangira kwivugisha ngo nawe afite amatsiko yo kuba yamenya uwo muntu urimo nyine umukobwa nyine wa hano. Undi nawe agatangira atari kuzi uko ari byo: "Reka natwe dukore kugira ngo natwe duhatane, wenda tuzabona indi myanya. Reka twikorere natwe, wenda tuzaba twabona indi myanya." Nuko nguko yahise atangira kuba yavuga ati: "Nta ribi, ariko kino cyayi ntuze kuba wakibagirwa kucyishyura. Iki cyayi uze kuba wakishyura igihe akaze 28." Unyumvire nyine yaraje aha ngaha amubwira ngo nta kibazo, icyayi kinywe, ariko nyine birangiye yumvishije inkuru itari yo yari kumva. Ahise amubwira ati: "Ntiwibagirwe kuba wakishyura kino cyayi." Ahita anagenda tayari. Dore noneho, dore aho ngaho hari uhari ninde? Hari uhari arimo aragenda. Dore aho hirya naho Jiao Jiao ari kumwe n'undi mugabo gake gake. Dore ukuntu baba bafatanye, ukamenya ko Jiao Jiao nyine nawe ashobora kuba afite ukuntu agiye kwishumbusha undi mugabo. Ibara aho ngaho barimo bibereye mu rukundo rwabo gake gake, niba ari urukundo, niba ari ibiki, ariko nyine bibereye mu byabo tayari. Umugabo nuko nguko ari kumwe n'umugore. Ubwo nuko nguko n'umukobwa nawe ari aho ngaho, yatangiye kuba yakandika ati: "Ndaza kuza nkererewe, ndaza gutaha nkererewe, ndataha nkererewe." Hari uwo arimo arandikira nyine ngo arataha akererewe. Tayari se yongera abika telefoni yiwe, ariko ibintu bigeze ahantu haryoshye. Nakubwira ati: "We hagume, ntuhave." Dore nuko umukobwa yakase agikata, dore ngo arahura na Jiawu. Jiawu agatangira ati: "Yewe Wanga Siyawu we, igihe kinini tutabonana, hari haciyeho igihe kinini tutabonana." Undi agatangira ati: "Niko Jiawu we, urimo urakora icyangaha, urimo urakora icyangaha?" Undi agatangira ati: "Iki?" Agatangira ati: "Yewe rata, dore wa mugore nakubwiraga n'uyu nguyu nakubwiraga, wa mugore wananije n'uyu nguyu wahereye kera arimo arananiza." Tayari dore nuko nguko nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Dore n'uyu nguyu," ameze nk'aho arimo aramuregera kino kigabo niba ari cya kibobo. Yatangiye kuba yamubwira ati: "Rero ntihagire amahirwe uza kuba wamuhereza uyu munsi, ntihagire amahirwe uza kuba wamuhereza, ibyawe byikorera." Umukobwa agatangira ati: "Iki muri mu biki se?" Dore ikigabo nacyo kigatangira kuba cyagenda kimwegera, ikirimo kiranatwenga giseka. Uyu mugabo niba ari ikibobo, niba agiye kumukorera ibiki, ntumbaze. Dore ni uko nguko cyatangiye kugenda kirimo kiramwegera ikinashinyika. Jiyawu Jiyawu nawe yatangiye kuba yagenda yegera inyuma umukobwa, ariko agatangira kuba yavuga ati: "Njye narakwiyamye, ntukajye ugenda unzanaho ibyo bintu byose. Niba ari n'amafaranga mushaka mumbwire mbahereze. Ese yaba ari amafaranga mushaka mbahereze? Murimo murashaka amafaranga, mundeke." Ikibobo nawe agatangira ati: "Iki ibyo ngibyo se ni ibiki? Umuntu wambaye utwenda nk'utwo ngutwo wabona amafaranga utwishyuye koko? Wajya ureka kuba watebya wa mukobwa we, wabona amafaranga uduhaye usibye kuba watebya?" Ikibobo niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Rero ikintu nakubwira ni uko wakavuye muri iriya kampani, nicyo kintu turimo turifuza. Ese ko byagenda se bikaba byaba byiza, ahubwo wongeye kuba naguhereza 200 kugira ngo ube wava muri iriya kampani, kuko uri umutindi, uri umukene. Ese ibyo si?" Umukobwa yagiye kwirukanka, Kibobo ahita amufata: "Turimo urajya hehe? Urakeka ko wajya hehe? Iva y'ahangaha." Kibobo yahise afata umukobwa, arangije ahita anamwicaza aho ngaho, aramubwira ati: "Wandetse nkigendera koko?" Undi agatangira ati: "Reka reka." Tayari undi yatangiye kuba yamufata, undebere dore ibintu yatangiye kuba yamukorera aho. Hari uwahise ahagera aza akubita imigeri, ikubita akubita imigeri. Irini yahise aza kuba yatabara ikigabo cyari kigiye kuba cyayisoreza mu nzira. Abantu bashize isoni, abantu bashize isoni. Umukobwa noneho Jiyawu Jiyawu yatangiye kuba yareba utyo, Rini nawe atangira kuba yamureba. Dore Wanga nawe nuko nguko yatangiye kuba yareba Rini, nawe agatangira ati: "Gute utinyuka kuba wafata umukobwa gutya wa mugabo we?" Undi agatangira ati: "Mbabarira boss we, boss mbabarira, boss mbabarira, ntabwo nari nzi ko ari wowe, ntabwo mba namukozeho." Disi kino kigabo gisanzwe kiziranye n'uno mugabo, yaramubwiye ati: "Mbabarira, sinari nzi ko ari wowe, ntabwo mba namukozeho." Undi akamubwira ati: "Nkubure nkubure itomanyira igenda." Kibobo yise yirukanka cyane, yari yazanywe na Jiyawu Jiyawu. Ubwo undi yirukanse arimo aravuga: "Turakoze, urakoze kumbabarira, urakoze cyane." Dore umusore nuko nguko yise afata umukobwa, akamubwira: "Tumeze neza, waba umeze neza?" Umukobwa ati: "Reka reka reka, ntakumera neza, ntakumera neza." Jiyawu Jiyawu nawe agatangira ati: "Si Kigali we, isi Kigali we." Ubwo umusore nuko nguko yarebye Jiyawu Jiyawu wabiteye byose, akamwitegereza, agatangira kuba yamuhamagara ati: "Niko we Jiyawu Jiyawu we, ibi ni ibiki wowe ushaka kunkorera?" Uwo ni umukobwa urimo urabimubwira ati: "Urimo urashaka kuba wandangiza ikububi n'ubwiza, ukeneye ko se basi ngo upfukamira kugira ngo umpereze amahoro? Mbwira ikintu urimo uranshakaho, ukeneye ko ngo upfukamira ngo umpereze amahoro?" Ubwo umukobwa niko yahise atangira kuba yavuga ati: "Nkeneye imodoka ituvana aha, nkeneye imodoka ituvana aho." Undi agatangira ati: "Ibyo ariko nibikureba, igumya wigira uko utari, njye nta kintu na kimwe bimbwiye. Hari ikimenyetso kigaragaza ko ngewe se narindi kumwe n'uriya mugabo, ahubwo ko nari ngiye kuba nagutabara?" Nyumvira Jiyawu Jiyawu ukuntu aba yigira. Undi agatangira ati: "Wandashima we, urakeka se ko ari nde muntu wakwizera ibyo bintu buri murigira?" Undi agatangira ati: "Mwiterane amagambo, witerane amagambo nawe, ahubwo reka twigendere." Umukobwa nuko nguko yajyanye na Rini. Jiyawu Jiyawu nawe ase butyo, ase butyo, ariko arimo arareba. Dore akajinya, dore akajinya, akajinyori nuko nguko karimo karamufata. Idore akajinyori, dore akajinyori karamukubise, atangira kuba yareba nk'uwariye ibiryo by'umwana. Akajinyori karamukubise, tayari akareba utyo. Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like." Dore ikibobo yaragarutse, atangira kuba yavuga ati: "Niko abahungu banjye, urimo urabona ko mbere twari turimo turakorana kuri iriya gahunda, ubu hari indi nayo tugiye kuba twakorana." Undi agatangira ati: "Iki?" None se bundi gute mwategereje cyane? Ubundi nimba mwabikoze uriya mugabo atari yakaza, Nimba mwabikoze kare uriya mugabo atari yakaza? Umukobwa nyine atangira kuba yareba utyo, umugabo ariko atangira kuba yamusekera, agenda amwegera. Tayari dore ikibobo yatangiye kuba yakikora mu bwanwa adafite. Umukobwa akavuga ati: "Iki ngiki se cyo kiri mu biki? Uyu nguyu ari mu biki?" Tayari dore umukobwa nuko nguko yatangiye kuba yabaza: "Turimo urashaka gukora iki? Ugamije icyo?" Undi yatangiye kuba yamwegera, amubwira ati: "Niko ibite byawe, ariko ubundi ntago wavamo umutamiro." Dore umugabo nyine bari bahaye akazi yatangiye kuba yagenda yegera, akavuga ati: "Reka nze nkwereke utuntu turi bukora." Ariko abagabo babonye ko ibintu kibo bagiye kuba yakora ibi bishobora kuba bitaba ari byo. Yatangiye kuba yamubwira ati: "Reka tugende Kibobo we, reka tugende, reka tugende Kibobo." Batangiye kuba bamubuza. Ikibobo we nta mikino, no mu nzira arabinoza rwose, nta mikino, ntabwo nta miyaga yagushyiriramo, no mu nzira arabikunogereza. Aho hari abari muri félicitations, félicitations, hari abo barimo barasereburira, barimo barabibwira ati: "Urakoze cyane," cyangwa se "Urakaza neza kuba waba supervisor mushyashya." Ugagiye kuba yaba supervisor Sini agiye kuba yaba supervisor hano mu kazi, nawe bamuzamuye. Bose batangiye kuba bavuga ati: "Turishimye cyane kuba bakuzamuye mu ntera, ni ukuri ni iby'agaciro kuba bakuzamuye mu ntera." N'undi agatangira ati: "Murakoze, murakoze cyane." Ubwo bose batangiye kuba bavuga ati: "Ndabyizeye cyane ko kampani nzayishyira ku murongo cyangwa se nzayizamura." Ikindi kintu ubu ngubu gisigaye ni umwanya wa manager, ni umwanya wa manager nyine bagiye kuba bashakira manager. Rero tugomba kuba twashaka ukuntu namwe ari mwe mugomba kuba mwavamo umuntu ugomba kuba yaba manager. Umukobwa aba yifitiye ikintu cy'ubwenge, agatangira kuba yavuga ati: "Tugendeye muri ibi byumweru byose, tugiye kuba twakora ibintu bidasanzwe. Tugendeye muri ibi byumweru byose, tugiye kuba twakora ibintu bidasanzwe." Umukobwa yatangiye kuba yabasobanurira, abandi bagatangira ati: "Se iko twari tuzi ko inama izaba mu kwezi gutaha?" Undi agatangira ati: "Reka reka, ikintu cyose kiri buze kuba cyateza kampani imbere ntabwo ari ngombwa ngo tucyegeze inyuma cyangwa se dutegereze igihe cy'inyuma. Twaba twanagitegurira imbere yaho, tukaba twategura uburyo turi buze kuba twateza kampani imbere. Si ibintu byiza rero nk'uko twakoranaga, tugomba kuba twakorana nta kibazo rwose, tugateza kampani imbere, tugakora nk'itsinda, tugasapotingana cyangwa se tugafashanya. Ese ibyo bintu byaba ari byiza kurutana cyangwa se kuruta uko twahora dutongana dutongana, buri wese ashaka kuba yakora ukwe? Tugakorera hamwe twese, tukazamura ibintu, tugakora ibintu bya danger. Murumva ibyo bintu atari byo birenze cyangwa se atari byo ibyahatari, bakaba banaduhereza bonus cyangwa se agahimbazamusyi, agahimbazamusyi?" Yego. Ubwo bose baratangiye kuba bakoma amashyi ati: "Kabisa kabisa, tayari tayari, ibyo ngibyo niko inama igomba kuba yagenda, cyangwa se ibyo ngibyo urimo uravuga nibyo, nibyo, nibyo." Bagiyeho bakoma mu mashyi ati: "Kaci kaci kaci kaci." Ibagiyeho bakoma mu mashyi, ibintu barabyemeranya. Aho ngaho hari uhari ninde? Ninde? Jiyawo, Jiyawo. Dore nuko nguko arimo arigendera. Aho hari undi bari kumwe, atangira kugenda yamuhamagara ati: "Niko Jiyawo, Jiyawo we, hagarara aho ngaho, hagarara aho ngaho." Aho hari uhari arimo aramuhamagara ati: "Jiyawo, Jiyawo we, ibanza urebe, dore dore ni gute waba utwite? Gute waba utwite?" Jiyawo, Jiyawo nyine ngo aratwite. Uyu nguyu arimo aramubaza ati: "Gute waba utwite? Ibi bintu ni ibiki koko ugiye kuba wakora utari wanakora n'ubukwe ukaba utwite?" Uwo nguwo nyine arimo aramubaza, ukumva ko yamuhangayikiye. Arimo aramubaza ati: "Nta bukwe ariko ukaba utwite, ibi ngibi ni ibiki? Uracyari single cyangwa uracyari wenyine, nta mukunzi ufite, nta mugabo ufite, gute waba utwite? Ibi ngibi ni ibiki?" Undi nyine agatangira kuba yabyumva, agatangira ati: "Birahagije rega, gutwita nta bintu birenze, cyangwa se kuba ntwite nta bintu birenze. Gute ushaka kuba wabigira ibintu birenze?" N'undi agatangira ati: "Nta birenze." Undi ati: "Cyane, nta bintu birenze rwose." Agatangira ati: "Gute watinyuka kuba wambwira gutyo? Igute abantu bagiye gutangira kujya birirwa bantuka ngo nabyaye umwana udashobotse, naho we ngo nta birenze? Gute wataye umuco?" Umva umubyeyi disi arimo arateta, abandi hano bazikuramo buri munsi, ariko yatangiye kuba yateta, akavuga ati: "Reba, ntibyanakunda, inda nimba kuba nini ntabwo bizaba bigikunze ko uzaba wayihisha. Inda nimara kuba yaba nini ntabwo bizaba bigikunze ko waba wayihisha, kandi ntabwo uzaba washatse. Ibi ni ibiki? None se ubu ngubu papa wawe n'abantu bazaba barimo baratureba gute? Njye na papa wawe ni gute hanze bazaba barimo baradufata mu gihe uzaba utwite?" Undi agatangira ati: "Iki?" Ibyo ngibyo ni ibyiwe. None se urakeka ko papa we batagiye kuba bamwirukana? Urakeka ko papa we iyi batagiye kuba bamwirukana? Ahubwo abantu bazamureba gute mu gihe azaba yirukanwe? Undi agatangira ati: "Jawe, Jawe, gute watinyuka kuba wavuga gutyo? Ibyo ni ibiki watinyuka kuba wavuga?" Ubwo ngo na papa we ngo agiye kuba yakirukanwa, ahubwo bahangayikire n'iby'akazi bye babireke. Undi agatangira ati: "Papa wawe akora cyane kugira ngo ibintu byiwe abigereho. Gute watinyuka kuba wavuga ngo bagiye kuba bamwirukana? Ibyo ni ibiki urimo uravuga wowe? Ibyo ni ibiki urimo uravuga?" Ubwo umukobwa ndetse n'undi mugore, niba ari mama w'undi mama we, niba ari mama we simbizi, ariko yatangiye kuba yamubwira ati: "Hagarika ariko kwirirwa umbwira ibintu bitamfasheho. Rekera, rekera, nawe urimo urampatiriza cyane cyangwa umpagata. Ndekera, ndekera." Umukobwa niko yahise yirukira mu gakapu ke cyangwa mu gasakoshi, akurayo telefoni. Ni uko nguko yatangiye kuba yayireba, agatangira kuba yareba telefoni yiwe, akareba, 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 akareba. Dore ni uko nguko yayizamuye. Umubyeyi nawe arimo aramureba, cyangwa se uwo mugore uri aho. Undi yatangiye kuba yareba ati: "Dore noneho ibimwe nakubwiraga, dore noneho hamaje kuba haboneka uje kuba yasimbura papa mu kazi. Hagaragaye undi ugiye kuba yasimbura papa mu kazi. None uragumya uhangayikira ibi ngibi se cyangwa?" Umukobwa nyine ni uko nguko yamubajije ati: "Uragumya uhangayikira ibyanjye cyangwa urahangayikira ibya papa udafite akazi?" Umukobwa ni uko nguko nyine yasigaye arimo aravuga. Reka mbe nakubwira ati ngewe ni uko nguko ngasoje k'uyu munsi. Tuzahure ku munsi w'ejo tureba agace gakurikiyeho. Ni uko nguko nareshyaga, nayo ni uko nguko yareshyaga. Ariko mbere y'uko tugasoza, reka mbe nagusaba akantu gatoya, nshuti yanjye. Reba neza niba warakoze kuri subscribe. Dore turimo turareba ino nkuru, ariko ntabwo turimo turapyonda kuri subscribe. Reba neza niba warayikonze, warayikanzeho, ube wayipyondaho. None niba igushimisha ino nkuru, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like, ujye no muri comment utubwire ko ino video wirirwa uyibona. Iramutse igushimisha, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like. Akandi gace ni ku munsi w'ejo. Murabona ko dusize bano bayibereye mu byabo, aho hari abari mu byabo barimo barabyindagurana. Tuzabireba ku munsi w'ejo. Bye bye.